Umva musore, aho gukama inka yawe igutera imigeri, uzikamire ku z'abandi ziturije. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Kuko ushobora gusanga iyo nka igutera imigeri iba ifite umushumba imenyereye. Niba wumvishe inka birakureba. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye. Ariko abagore murasetsa. Umugabo duturanye bamufunze imyaka 34, maze atashye umugore we aramubaza ngo: "Unzaniye iki chéri?" Iyo ukundanye n'umukobwa wo muri ka karere, ikintu wirinda ni ukumusohokana, kuko iyo umusohokanye atanga komande kwa Muco mukagira ngo agiye gupakiza imodoka. Oh my God! Ujya kumva ngo utuburushete 4, ibirayi 6, ibitoki 8, n'udufanta 3. Noneho akantu arenzaho kabi, ujya kumva aravuze ngo: "Ninshake mburare nagira ntese." Bakobwa y'uburera ntabwo nabavuga n'abantu banjye. Yego ndabizi gaswere, uri umukire gaswere. Mu minsi ishize nabwiye umukobwa dukundana nti: "Chéri, nubwo ntafite amafaranga menshi nk'ay'inshuti yanjye, ariko ndagukunda." Oh my God! Maze aranyegera arampobera arambwira ati: "Chéri, niba unkunda koko, mpa pase y'iyo nshuti yawe, ndakwinginze wowe kabyara we." Nyuma y'igihe kinini ntinya kujya kwipimisha sida, Imana ishimwe ko uyu munsi nagiyeyo ngasanga batakoze. Ejo narindi kumva indirimbo y'igihinde, nenda kurira neza neza kubera emosiyo. Kumbe sinzi ukuntu bayinsobanuriye neza, nsangira kuvuga ku buhinzi. Ikosa ubundi ngewe uko mbayeho, iyo mbyutse mu gitondo ngasanga akazuba kari kuva, mpita nayura kugira ngo na jere wanjye uri ku mutima yota akazuba. Ejo bundi nagize gutya nigurira imbwa yo kujya indindi ibisambo. Bukeye nsanga ya mbwa bayibye. Ubundi ngewe kera nkinywa urumogi nari nzi ko Yuda ari we wishe Goliyati. None kumbe nuriya muswa ngo ni Zakayo. Umukobwa umwe uba ukimugeza ku gitanda ukamukuramo imyenda yose, ukajya kumva arakubajije ngo: We chéri, urankunda koko by'ukuri? Niko muko urumva ari nde muhungu wakwanga mugiye kubikurikirana koko? Niko muko ubu papa wawe arabizi ko usigaye ukundana n'abagabo bamunyuzuraga kera akiri umunyeshuri. Mumbabarire niba nivanze muri politiki. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye, igihe kimpaza amatsiko nyama. Umufande duturanye yabuze umukobwa we, mufasha kumushaka, none tumusanze mu cyumba cyanjye. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Ndi kubona afashe ku mukaba hamwe haba imbunda, ubanza agiye gukora mu mufuka kampemba. Ugenda utamforowinze mwana. Abogoshi b'i Burera nabo barasetsa cyane rwose. Ibaze ko uyu munsi nagiye kwiyogoshesha bakambwira ngo baranyogoshera 500. Nanjye ntayo nabahaye. Ahubwo mu kanya ngiye gufata imodoka njye kuyogoshesha i Kigali. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Narumvishe ngo ho bashobora kuba bogoshera 400. Ugenda utamforowinze mwana. Njyewe uyu mukobwa mpamagaye akambwira ngo Lucky ngusaba akantu gato, mpita mfunga fone ngakuramo na simukadi. Kuko namenye ko kwirinda biruta kwivuza mwana. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye, igihe kimpaza amatsiko nyamara se yo ngo azangeze hehe?